natica umugore acumure ku mategeko ya Mose. Bubundi bashakaga ko Yesu agomera itegeko rya Mose, bakajya bamutera amabuye aho kuyatera amara. Ntimwibuka ko iteraniro ryabaga rifite umushyitsi, barasengaga bakavuga ngo umushyitsi ataza kuturondora. Urumva, abantu babaga bari gutinya abashyitsi, bakavuga ati arimo umwuka w'Imana tutaza gukorwa n'isoni. N'umushyitsi agasenga akavuga ati ntaza guhagarara imbere y'itorero ry'Imana nkabura icyo ndibwira ndi ikizira. None barashaka ngo abashyitsi ari twe dusengera kujya guhagararayo, bo ntibasengere kuba imbere y'Imana iri muri uwo mushyitsi. Barababeshye. Nge nsengera guhagarara imbere y'Imana isumba byose. Uzarebe Bibiliya iravuga ngo icyo nshaka kimwe nuko wemera ibyaha byawe. Ikongera ikavuga ngo abantu banjye bakoze ibyaha bibiri baranyimuye. Ubundi iyo umuntu amenye ko ari umunyabyaha. Ijwi ry'umukanguzi. Yesu ashimwe bene data nshuti z'umusaraba. Amen. Tubahaye ikaze ku ijwi ry'umukanguzi. Nabo ku Mutahajuru mwese turabasuje mu izina rya Yesu. Abari ku Mutahajuru TV. Yego. Turabaramukije mwese. Yego. Mwimvemo ikaze. Amen. Njye ni Marcel nk'ibisanzwe. Na mwene data Jeanne Kwizera na Imana imuhereze umugisha. Amen. Aniseti nawe turakwakire mu izina rya Yesu. Manishimwe. Twakire bene data bashobora kuba baje ari ubwa mbere. Cyane ko ku Mutahajuru TV hari abantu benshi tutarabanaho. Yego. Tubana ku ijwi ry'umukanguzi, kandi ijwi ry'umukanguzi twabasobanuriye ko ari urusengero, ni online church. Katubyite gutyo. Nimvuga church wenda abantu baravuga ngo mushinze idini. Uko babyumva. Gusa gushinga idini ni ikosa. Rinabaye ryo ntabwo ryaba ari idini, ryaba ari itorero. Ko ryabaye idini, amahame n'imigenzo ntitwabishobora turetse umwuka wera n'ukuri. Kuko ubundi igisobanuro cy'idini ni amahame, imigenzo n'amategeko. Igisobanuro cy'itorero ni umwuka n'ukuri. Hanyuma rero abantu batarakora subscribe ku Mutahajuru TV, ni muze tubane, niho tuzajya tunyuza ibiganiro byacu. Hanyuma ku ijwi ry'umukanguzi tuhanyuze amateraniro. Tuhanyuze amateraniro ari live. Mwabonye ko twabitangiye dusengere ku ijwi ry'umukanguzi, abariho dukorera amateraniro ari live mu minsi runaka, n'ibindi bikorwa bikwiriye kugira ngo dukomeze kurera abantu cyangwa se gufatana mu maboko kugera ku gihagararo gikwiriye cy'umukristo nyakuri. Yesu abaha umugisha. Reka mbwire bene data ko ubutumwa bwiza nta mpamvu yo kubushoma, cyane ko aho buvugirwa ni henshi. Ukwiriye gukena ubutumwa bwiza rwose. Nububura mu nsengero uzajya ku mashene atambutse ubutumwa bwiza haba hahari, no muri Bibiliya no ku maradiyo, ahantu hose ubutumwa bwiza burahari. No muri Bibiliya dukunda kugira abantu inama. Ubundi iyo turi kubwira umuntu ngo kora subscribe, aba yumva agiye kudufasha gucuruza. Hari nabo muhora akakubwira ati rwose nayikanzeho, uti amamega yanjye warayamaze. Ntabwo amamega yawe angana n'amagambo mba navuze uri kunyumva. Ntekereza ko amamega ari make pare raporo n'amagambo mba navuze. Hanyuma baba bazi ngo bari kudufasha kunguka. Hari n'umuntu ukubwira ati amafaranga rwose warayabonye kuko ndagukurikirana. Reka mbibutse ko noneho wenda keretse nibiba, ariko ntitunahemberwa n'abantu badukurikiranye bo mu Rwanda. Ntabwo YouTube irabahembera. Icyo twebwe dushaka ni kimwe, ni ukubona umunyago wa Kristo Yesu. Iyo tubwiye abantu rero ngo nimukore like, ntabwo bamenye ibyo ari byo. Ariko iyo ukunda kurayikinga ibiganiro by'ijambo ry'Imana, YouTube, mu gihe YouTube yakiriye ikindi kiganiro gisa na bimwe ukunda kumva, ihita ikirekomanda kuri wowe, irakiguha. Rero gukora kuri like ni uburyo bwo kubwira YouTube ngo mujye mumpa ibindi bimeze nk'ibi. Gukora subscribe, ko subscribe ni ukwiyandikisha. Hari abantu batazi ko bamaze gukora subscribe mu isi. Umuntu wese ufite simukadi yamaze kwiyandikisha mu isi, ari registre mu isi. Ko simukadi ni nacyo bisobanura. SIM, iyo S ni subscribe, n'ibindi. Subscribe, identity, modo ya modire. Hanyuma iyo tukubwiye ngo sharinga, sangiza abandi, ni ukuri wumva igihe umuntu yakugaburiye ugashira inzara. Wumva igikorwa yarakoze. Noneho tekereza abigukoreye mu bugingo.
abantu tubyumva gutyo gusa ntibamenye imbaraga bifite n'umusaruro bifite, ariko Yego. abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Amen. Iyo tuvuze umutahajuru tubyumva nk'amagambo, ariko kuki akenshi bikunda kutunanira gutekereza ku ijambo runaka ngo twumve ubusobanuro bwaryo, twe tukabivuga umutahajuru twitambukira, ariko ntidushake gusesera mu ijambo ngo dukuremo. Abantu benshi uzabona mu isi bagendesha amaguru batagendesha ubwenge. Abandi uzabona mu isi bumvisha amatwi batumvisha ubwenge. Umuntu wese wumvisha ubwenge atinda ku cyo yumvise. Yego. N'umuntu wese wagendesheje ubwenge agera ku ntego y'Imana muri we, ariko wagendesheje amaguru usanga ari kuzerera. Rero abantu benshi iyo tuvuze umutahajuru amera nk'uwikuyemo. Yego. Amera nk'aho atumva ko nawe ari umutahajuru. Ubundi umutahajuru ibiri mu ijuru, ibivuye mu ijuru biri mu isi tubyita ibivejuru. Yego. Noneho ibiri mu isi bijya mu ijuru tubyita ibitahajuru. Niba rero wumva uri umutahajuru, wari ukwiriye no gukora subscribe ku ijwi plutôt ku mutahajuru. Yego. Uzi icyo ukoze ku Mutahajuru TV, kuko uzi icyo ukoze. Yego. Kubera iki rero bikwiriye kuba kuri wowe, nuko ugomba kumvisha ubwenge ukamenya ibi birandeba ni ibyanjye. Abantu benshi sinzi impamvu kuri social media noneho za gospel, sinzi impamvu abantu kuzizaho baba bumva bari kuguteza imbere bataratinya kwinjira muri boutique. Yego. Uzi ko umuntu atinya gukora subscribe yumva ari kugukiza, ntatinye guhaha. Kandi guhaha azanye income zigaragara. Ariko noneho kuri channel kuza ngo akore subscribe arumva ari ikintu cyadanje. Hari nk'umuntu wanyandikiye pe, arambwira ngo ibyo byo gukora subscribe ngo nabonye atari ngombwa, ngo ariko ndagukunda nashakaga ko tuganira. Rwose muha umwanya. Arangije arambwira ngo ubwo se ni ingenzi? Ntamwane oya, ntabwo ari ingenzi, kuko si ngewe uguhitiramo kuyikora. Nta nubwo twaje dushaka aba subscribers. Yego. Oya pe, niwumva nta nicyo wungukira ku ijwi ry'umukanguzi, sibyo? Byihorere. Kora unsubscribe, birashoboka, uveho. Ariko niba hari icyo uhungukira ko kutumvisha amatwi, wumvisha ubwenge. Yego. Niba wumvisha ubwenge, igihe dusohoyemo ukwiriye kumva ibivugirwa ku mashene y'ubutumwa bwiza. Niba wumvisha ubwenge, igihe dusohoyemo ukwiriye kubwira isi kutari uw'isi, ukayibwira ngo nge ndi umutahajuru. Pawulo yaravuze ngo ariko twebwe iwacu ni mu ijuru, aho dutegereje umukiza ko azava. Amen. Imana ibahe umugisha. Noneho reka nsabe bene data turi kumwe muri iki kiganiro abategura imitima. Hari abantu tubana nabo bari mu ngendo bagenda, abandi bari mu kazi kabo gatandukanye, n'abandi bari mu rugo. Ntago ari ngombwa guhagarika ibyo uri gukora, ariko basi ibitekerezo reka tube hamwe. Yego. Hanyuma mutuyobore mu isengesho tuganire. Erega ibintu by'umwami, ijambo ry'umwami, umwanya w'umwami, igihe cy'umwami, iyo asanzwe akugenga mu buzima, ntabwo ubura uburyo ubonera Imana igihe. Yego. Ntabwo ubura kubonera Imana igihe isanzwe ikugenga. Umuntu utabonera Imana igihe aba ari ikigenge, sibyo? Ariko iyo Imana ikugenga ntubura igihe. Pawulo yaravuze ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge. Niba tutari abacu, wowe wibonye ute? Yego. Wibonye ute ngo wigenge? Ubwo bwigenge ubukuyeho ku buryo utagengwa n'Imana. Yohana yarabihanuye, aravuga ngo ni mu mwambaze bigishoboka ko abonwa, mu mushake akiri bugufi. None se wagize ngo hari igihe kizagera abantu barekeraho kubwiriza? Kuko niba tugize amahirwe uyu munsi agahenge kariho kubera umugisha Imana ibitanze, ariko mwibuke ko ejo bundi isezerano rishya bari bariciye muri Bibiliya. Ubwo se si ubucunguzi bwa Kristo bari barwanyije? Kandi iyo ni imishinga igikomeje, yarasubitswe. Birasubitswe ntibyahagaze burundu. Byahagaze ni ibyasubitswe. Reka dusenge. Imana y'agakiza kacu, turagushimiye, waduhamagariye mu rupfu twese tukwitabye turazuka, urangije uduha ubugingo buhoraho, izina ryawe nirishimwe. Ubwo bugingo ubona ko bukwiriye kubaho bufite umwuka wera, umuduha nk'ingwate kugira ngo aduhamirize ko turi abana b'ijuru batuye mu isi. Biravuze ngo iyo dufite umwuka wera tuba turi urubyaro rwawe,
kandi iyo tuyobowe nawe tuba turi abana b'Imana nyakuri. Turagusabye rero kugira ngo buri muntu wese ukurikiye ijwi ry'umukanguzi uri ku Mutahajuru TV wese, mwami wahawe kumenya ibyiringirwa bibonerwa muri Kristo, reka umuhe guhumuka ku maso, abone iby'iminsi n'ibihe, umuhe kurambura ibiganza, akora ibitunganye, umuhe gutera intambwe agenda hakwiriye mu izina rya Yesu. Uburyo butuma imbaraga zawe, ubuntu n'ubutware bwawe ndetse n'amahoro biganze muri twe. Amaraso yacu uyahe kuba mazima, imitsi uyikize, amagufwa uyakize, kugira ngo tugende muri uru rugendo rujya mu ijuru tudafite umutima uhagaze, nuko dukiza amakuba aterwa n'isi. Kandi isaho y'impamba yacu niba yacogoye, wongere utwuzurize kugira ngo tugende mwami dukwiriye, tutiganyira ngo duhindukizwe tureba inyuma n'ibyo dusize cyangwa tudafite. Uduhe ibikwiriye bitunganye kugira ngo tube abantu bashyitse mu bwami bwo mu ijuru. Tubisenze ku bwa Kristo none n'iteka ryose. Amen. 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 Yesu aduhane umugisha. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Yego. Turasoma muri Yohana, ni ibice 8. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Yego, ni ibice 8. Turahera ku murongo wa 4. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umugore wafashwe asambana. Niwo mutwe w'amagambo. None reka duhere ku murongo wa 4. Baramubwira bati, mwigisha, uyu mugore bamufasha asambana, kandi Mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo. None wowe uravuga ngo iki? Niko handitse. Ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega, ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi. Bakomeje kumubaza, arunamuka arababwira bati, muri mwe udafite icyaha aba ari we ubanza kumutera ibuye. Yongera kunama yandika hasi. Nabo ngo babibone batyo, ibyaha byabo birabarega, basohoka urusorongo, uhereye ku basaza ukageza kuheruka. Hasigara Yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati. Yesu arunamuka aramubaza ati, wa mugore we, ba bandi bakuregaga bari he? Ntawaguciriyeho iteka? Ati, ntawe databuja. Yesu aramubwira ati, nanjye singucireho iteka, genda ntukongere gukora icyaha. Yesu aduhane umugisha. Ndagira ngo tuganire kuri aya magambo. Yego. Aya magambo ni umugore wafashwe asambana. Hanyuma baramufata bamushyira Yesu. Bamushyiriye Yesu bagenda bavuga ngo Mose mu mategeko ye haranditse, aravuga ngo umuntu wakoze atya bamutera amabuye. Iri tegeko ry'umuntu wafashwe asambana agaterwa amabuye byarebaga abagore gusa? Ntabwo ari ugusambana gusa. Abayuda n'uyu munsi muri Middle East baracyabikora. Uwacumuye ku mategeko aricwa. Yego. Ntabwo ari muri Middle East gusa. Mu Rwanda icyo gihano cyarangiye, ngira ngo His Excellence niwe wagikuyeho igihano cy'urupfu. Ya Paul Kagame niwe wagikuyeho igihano cy'urupfu. Ryari itegeko rigonze umuntu akicwa. Yego. Ariko noneho ikintu gihari, ntabwo ndi buze kubivuga nshingiye ku mateka y'aba bantu. Ku amateka yabo narayasomye ndayazi. Ariko uyu mugore ntiyagiraga umugabo. Noneho icya kabiri, yari maraya itemewe. Abantu muze kuntega amatwi. Yari maraya itemewe. Ko muri Isirayeli bagiraga maraya zemewe. Burya se? Bagiraga maraya zemewe. Musome Bibiliya. Bibiliya iravuga ngo maraya Rahabu. Yego. Kubera icyo ari maraya se? Bavugaga Rahabu bakongeraho n'akazi akora. Nibyo. Noneho musome uriya Musamariyakazi, bavuga ko yari iki? Nawe yari maraya. Yari maraya. Byari bivuze ngo umugabo wasambanye na maraya. Yego. Nta kosa maraya yakoze, kuko niko kazi kayo. Yego. Niko kazi kayo. Ariko noneho uyu mugore yaryamanye n'umugore, n'umugabo w'umugore, agibwaho n'urubanza rwo gusenya wa muryango, kandi noneho wadasanzwe ari maraya. Ese wadasanzwe ari maraya. Yagiye mu kazi katarake. Sindi buze kuvuga ngo ni akazi katarake. Yego. We yari asanzwe agize. Noneho
nk'uko umuco n'imigenzo y'abayuda byari biri. yego Umugabo wakoraga icyaha yaragendaga agatambirwa, umugore ukoze icyaha akicwa. ibaze Impamvu ndibuze kubivuga ni iki? Iri jambo usomye riratugarura ku biganiro njye nawe tujya dukunda kuganira. yego Bibiliya ivuga akato kahabwaga abagore n'abanyamahanga n'abana. yego Kugeza n'uyu munsi Abarabu b'abagabo aho basengera si ho abagore basengera. Yego. okay Noneho tunageretseho mu cyumba cy'amasengesho hamwe wabyirukiye, igihande cy'abagabo n'igihande cy'abagore cyarahabaga byabaga bitandukanye. hari n'isengero byari bimeze uko nguko. Hari n'isengero byari bimeze uko nguko. Ni ukuvuga ko rero abantu bafonze izo nsengero cyangwa bayoboye bagendeye ku muco, ntabwo ari ubukristo, yego bagendeye ku muco w'ubwisirayeli. Nivuga ubwisirayeli ntimwumve ubukristo, yego bagendera ku muco w'ubwisirayeli. Ni bimwe rero no mu kinyarwanda bajyaga bavuga ngo imfizi ntiyimirwa. Hanyuma harya ubwo ikinyuranyo cy'imfizi ni iki? ubwo ni ikinyagazi. Yihorere ntigikoreshwa ku bantu. ntabwo igikoreshwa ku bantu. Amaburaburizo baravuga ngo imbyeyi. yego reka tuvuge ngo yirimirwa. yego tutaza kugira aho tuvugira ikinyarwanda kibi. yego Reka tuvuge ngo yirimirwa. Ubundi no mu Rwanda umugabo yashakaga abagore benshi, ariko nta mugore wabaga yemerewe gushakwa n'abagabo benshi. icyo gihe yitwaga maraya. Ni ukuvuga ngo rero icyo nshaka kuvuga ni iki? Nta mugore ubu babaho ku isi. Hari n'ibihugu bibazi. Yego, umugore ufite umugabo urenze umwe rwose barahari. Hari ibihugu bibafite aho ntuhatinde, hari n'umukongomani kazinzi. Hanyuma ariko mu Rwanda ntibyemewe, no muri Isiraheli ntibyari byemewe. yego byari byemewe rero ko umugabo yashaka umugore urenze umwe. Umugabo utari wemerewe umugore urenze umwe ni abepiskopi, ni abagabo bari mu nshingano bwite z'itorero. Naho abandi bagabo batari mu nshingano bari bemerewe ko bashaka abagore barenze umwe. Noneho rero ariko kandi nabwo ugashaka ukamuzana, apana kumusambanyiriza hanze. yego Rero umugabo umwe waryamanye n'uyu Bibiliya yita maraya, yari umugabo utarambagije iyi maraya ngo babane, ahubwo bahuye barasambana. Yari yishe amategeko rero menshi. Bwa mbere niba mujya mwibuka Bibiliya, Yuda yaryamanye na Tamari. Tamari Bibiliya iravuga ngo yiyambitse imyambaro y'abamaraya. Byari bivuze rero ngo maraya zigira imyambaro zambara. Memu n'abasabiriza muri Isiraheli bagiraga imyambaro bambara, kuko gufasha umwisiraheli ugafasha umuyuda uri umunyamahanga ni igitutsi burya. Ariko noneho umuntu ukwiriye gufashwa bamwambika umwambaro uvuga ngo biraziruye. Ariko kuki abayuda bishongoraga cyane? Simbizi, aho simpatinda. No gufasha umuntu wabo umerewe nabi nabwo akaba ari igitutsi. Babyita igitutsi. Kandi nyamara bagakena bakicwa n'inzara n'ibindi kayo nguko. Uyu rero maraya yaryamanye deja nta nubwo ari maraya, kuko yasambanye, ntago yakoraga uwo mwuga. Nta tini namba yagiraga. Ntiyarazwi ko ari indaya, nta seta yagiraga. Icyo bamumenyeho nuko yagushije umugabo. Baravuga ati tugutera amabuye. N'umugabo yari buhanwe, ariko we ntiyahanirwaga ku karubanda. Ntago babahaniraga ku karubanda. Imana iguhereza umugisha. Ngira ngo noneho birumvikanye. Abantu benshi bakundaga kubyibaza bakavuga uti noneho kuki umugore yiswe maraya
bikagera ku rwego rw'aho itegeko rya Mose riri buze kumugonga agakatirwa igihano cyo kwicwa umugabo yirengagijwe. Hari ikintu mwebwe mutazi. Bafashe uwo banganya imbaraga, uwo bashoboye. Yego. Reka dusubire inyuma wongere usome. Ku murongo wa 5 haravuze ngo kandi Mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo. Yego. Ntabwo ari uwakoze gutyo. Abakoze. Ntabwo ari uwakoze. Yego. Hari abigisha bajya babyigisha bakabirobanura. Yego. Umuryango w'umukobwa watwaye umukobwa nyine nk'aho wakozwe n'isoni. Yego. Ariko noneho uhatirijwe n'abafarisayo n'abasadukayo, uhatirijwe nabo kugira ngo batege Yesu umutego. N'ubundi niko bivuga mu ijambo ry'Imana. Kwari kugira ngo bamutege babone uburyo bamureka. Yes. Ariko n'umuryango wa mugabo nawo wari ufite umugabo mu buryo bw'ikivume cyabo. Ntabwo ari umwe wafashwe ngo yicwe. Nuko abantu bajya bibisoma nabi. Nabakoze baryo, ntabwo ari uwakoze gutyo. Ahubwo nuko uyu mugore bamuzanye ngo batege Yesu umutego wo kugira ngo yice umugore areke umugabo. Icya kabiri, natica umugore acumure ku mategeko ya Mose. Bubundi bashakaga ko Yesu agomera itegeko rya Mose, bakajya bamutera amabuye aho kuyatera maraya. Nibyo bari kumushakaho nzu. Nyine bo bazanye amabuye. Mu by'ukuri bazanye amabuye baherekeje uwasambanye, ariko ntabwo papasi yari ayo gutera uwasambanye. Kwari ukugira ngo uwasambanye abe umutego kuri Yesu. Bwa mbere ntabwo yisambanyije nk'uko abantu bajya babitekereza. Bwa kabiri, amategeko ya Mose avuga ngo yicwe. Kandi Yesu ntari bwemere ko yicwa wenyine. Ntari bwemere ko yicwa wenyine. Naticwa araba yisha amategeko ya Mose. Kugira ngo rero yice amategeko ya Mose, buri muryango utwaye uwo. Ariko uw'umugabo, abafarisayo ntibapushinze umuryango w'umugabo kuzana umugabo kuri Yesu. Ariko bapushinze umuryango w'umugore kuzana kuri Yesu, kugira ngo noneho ikinyoma, kugira ngo abone uburyo ahanwa, abone uburyo Yesu ahanwa. Rero wari umutego. Kuko Bibiliya iravuga ngo abanditsi n'abafarisayo, ku murongo wa 3, abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana, bamuta hagati. Urumva uburyo bamuzanyemo. Niba bamuzanye ari abanditsi n'abafarisayo, plutôt ari n'abanditsi n'abafarisayo. Abanditsi ni bande? Abanditsi ni abantu bari bashinzwe ubusugire bw'itegeko ry'ibwami. Abanditsi ni abanditsi b'amategeko y'ibwami. Urumva, kuko bandikaga ibintu bibiri, kuko iki gihe politike n'ubuyobokamana byari kombine. Bandikaga iby'Imana yavuze bizasohora ku ngoma za cyami, kuko bagenderaga ku mategeko y'Imana, bakandika n'amategeko agenga abami n'abatware n'abande na rubanda, nyine amategeko. Sibyo? Hakaza abafarisayo. Bundi fariseya biravuze ngo nabahunga ikibi. Abafarisayo bari bashinzwe gushyira mu bikorwa amategeko ya Mose. Nicyo bari bashinzwe, gushyira mu bikorwa amategeko ya Mose. Ariko noneho amategeko ya Mose kugira ngo bayakaze, bongeraho andi 603. Abe menshi noneho. Kuko Mose amategeko yari 10. Abafarisayo bashyiraho 603, aba 613. Ni ukuvuga ngo niba haje abanditsi b'amategeko y'ibwami, marayika aba yishe itegeko, hakaza n'abashinzwe gushyira mu bikorwa amategeko ya Mose, bari gutega Yesu. Bamuteze
kwica amategeko ya Mose. noneho amana we Ehe. umwuka ajya adufasha kumvikanisha icyo Bibiliya yanditse. Ehe. Twebwe iyo tubisomye twumva bari bagendereye Maraya, ariko hari ikindi cyari cyihishe inyuma. Ntabwo ari we bari bagendereye, ntabwo bari bagendereye uwasambanye, rwose ahubwo uwasambanye yabaye umutego Yego. batega Yesu. Yego. Niyo mpamvu yabarebye nk'utabitayeho, ariyunamye arandika. Ni nkaho yakavuga ati Ariko Imana ndabazi. ishimwe. Imana ishimwe. Ni nkaho yakavuze ati ndabazi. Yego. Arandika. Ntabwo wowe urabibona. Ariko Mana. Hari igihe umuntu mugendana Yego. agakora ikosa kuko azi neza ko wamurwanirira, Yego. agendereye kuguta mu mutego w'urugomo. Yego. Agendereye kuguta mu mutego w'urugomo. Nicyo gituma rero nubona umuntu yiyangaje kurwana muri kumwe, Yego. mwemerera uburenganzira bwe kuko yizeye imbaraga ze. Mwemerera imbaraga ze yirwanirira. urumva yihagije. Uzumva aka kadefo kaba mu barokore. Umurokore niba muziranye uri umusirikare, Yego. mukaba muziranye uri umupolisi, Mm. mukaba muziranye ukora muri serivisi runaka, Yego. ashobora no kuguhamagara kubaza ibitamureba, ari kumwe n'abandi kugira ngo yumvikanishe ko ari kumwe n'abantu, Yego. aziranye n'abantu bakomeye. Yego. Kandi gukomera kwawe kuzanwa n'itegeko. Yego. Noneho wa muntu uri kwishingikiriza gukomera kwawe, Yego. itegeko ryawe ntirimugenga. Noneho ashaka rero gukora amakosa akwitwaje. Yego. Ni urugero, niba ari kumwe na runaka agakora ikosa, arashaka ngo runaka ahita avuga ngo ndinge. Yego. Umuntu aciye muri za Sofiya zimwe zifotora abantu muri feruje, ngo harya ngo nta kuntu ngo mujya muri sisiteme zanyu ngo mwadusibira, ngo mukadusibira. Urakoze cyane. Ngo harya ngo nta kuntu ngo mwadusibira, ngo iyi kontrevasi igiyeho. None se niba nshinzwe ubusugire bw'itegeko, wowe ukaba uviyoye itegeko, nintaguhana n'undi nawe akazareka inshuti y'ikamera atyo, n'undi akareka inshuti ye, n'undi akareka inshuti ye, harya igihugu kibaye gite? Iyo ni imitego abantu bagenda batega umuntu nk'uko Kristo bari bamutezuye. Arunama yiyandikira hasi aravuga ngo utarakora icyaha yunamye nawe. Bishatse kuvuga ngo muje muntega ngo nkore icyaha, munzanira umunyacyaha, kandi namwe muri abanyabyaha. Aravuga ngo abari bubanza. Amabuye ntabwo mpakana ko muyamutera, niko itegeko rivuga. Ariko kandi rihana buri munyacyaha wese, uwo ari we wese riramuhana. Noneho utarakora icyaha naba ari we umutera ibuye. Abasaza bahera igihe bamaze bavutse, bareba ibyaha bakoze, bareba ko bataranagera igihe cy'impongano ngo batangirwe igitambo. Noneho baravuga ati noneho twashirira hano. Bose ibyaha birabarega mu mitima, basigira Yesu uwo bari bazanye. Noneho abari bazi ngo baje gutega Yesu bitwaje Maraya, basanga bagemuriye wa mugore wasambanye, bamugemuriye imbabazi, bamugezaho gukirira. Bari baje bitwaje urupfu. Aramubwira ngo ubwo ntawe uguciriyeho iteka, nanjye singuciraho iteka. Aramubwira ngo ntuzongere gukora ibyaha. Amen. Anise, tuzi ko umuntu wageze kuri Yesu ari umunyabyaha, byanze bikunze yisangamo ikibi. Iyo yisanzemo ikibi, Kristo ni imbabazi, nawe aba akeneye kuvomba kuri izo mbabazi hanyuma akazihabwa. Reka twivugiye kuri aba bagabo n'ubundi bari bajyanye uyu mugore wafashwe asambana bamushyiriye Yesu. Yesu yaravuze ngo utarakoze icyaha muri mwe aba ari ubanza kumutera ibuye. Noneho ijambo ry'Imana rivuga ngo batsindwa mu mitima yabo. Noneho umva, mbere y'uko uvuga ngo batsindwa mu mitima, nta muntu wateraga undi buye atejejwe, nawe atejejwe. Yes, kuko uwejejwe niwe uri gukura ikizira mu bantu. Noneho nawe uri ikizira. Noneho nubikora uri ikizira, ntuzigera ujya mu rusengero rwa Yerusalemu, kuko already urazira. Uwo muzira ukuriho rero ntukwemerera gukora ibikorwa byejeje, uhita ugibwaho n'urubanza n'itegeko. Kandi noneho abantu baje kumutera amabuye bishingikirije abarinzi b'amategeko, kuko baje bazanye. Biravuze ngo bose nibabikora icyaha kirabahama.
basubirayo urusorongo n'abanyamategeko baragenda. bamaze gutsindwa mu mitima basanze ari abanyabyaha, hagenda umwe umwe, kuko Bibiliya yavuze ngo uhereye ku mukuru ukagera kuheruka, bose basanga nta ntungane barimo. No, Bibiliya rero y'ikinyarwanda ivuga uhereye ku mukuru. Yego. Iyo ikigiri kiravuga ngo uhereye kuyoboye abandi. Ubwo ni umukuru muri bo. Muri bamwe bari badreze iyo delegation. Uhereye kuri wa wundi uvuga ngo ninjye ushinzwe amategeko ya leta, undi uti ni njyewe ushinzwe y'abafarisayo, ushinzwe gushyira mu bikorwa amategeko ya Mose. Baheraho bagenda ruto ruto kugeza ubwo hasigara rubanda rudafite icyo ruri cyo ku mategeko, rutari bushyire mu bikorwa iby'amategeko ateganya. Noneho bose nabo baheruka bose barigendera, hasigara umugore na Yesu. None bose barigendera. Noneho bamaze kumenya ko hari umunyembabazi, kuko baganiriye bamwumvishije, kandi naho bari gukura imbabazi bahateye umugongo barigendeye. Aho ngaho so haturuka bwa buryarya bakunda kuvuga ngo abafarisayo ni indyarya. Oya, bose icyo gusa, kuko abafarisayo bigisha gukiranuka badakiranuka. Atansiyo, Yesu yarababwiye ngo bameze nk'ibituro inyuma bisize ingwa, imbere ari umunuko waboze. Ibaze. Aranababwira ngo mwandyarya mwe mwikoreza abantu umutwaro, mwe mutakozaho n'imitwe y'intoki, ngo muzi kureba ngo muminina umubu. Umufarisayo ni wa muntu ubizi neza ko asambana, anywa inzoga, akubita umugore, arabizi neza ko amafaranga ya kompasiyo yarayamaze, arabizi ko yiba amaturo. Ariko umuntu umwe wacumuye agakererwa, agakora ku musatsi, agasuka igituta, araguca. Umufarisayo araguca kuko abifitiye uburenganzira, akakubwira ngo ntuzigere. None se bashinzwe uburinzi bw'amategeko y'idini, sibyo? Kuko ya Mose yari agenga idini, hakaza n'aya Mose agenga amategeko mbonezamubano. Mbonezamubano ntabwo ari ay'idini, ni aya leta, sibyo? Noneho hakaza n'ay'idini. None umufarisayo kuko ashinzwe ay'idini, niyo wambaye umwenda adakunda. Nigeze njya kubwiriza ahantu nambaye koto, nigeze njya kubwiriza ahantu nambaye ipantaro ya koto n'ishati, nshyiraho n'agakote, njya ahantu. Ngezeyo nyura muri biro, nsuhuza umushumba arambwira uti na pasitori ari aho. Pasitori ndamusuhuza. Pasitori ndabyo arambwira ati ariko ntabwo nkunda uku kuntu mwambara, ngo uba ukwiriye kuza wambaye ngo ikote n'ipantaro bisa na karavati ukayishyiraho. Njyewe rero ntabwo njya nshobora ingoma y'umunyagitugu, kuko umunyamubiri uri gushaka kumpa iyo njyana mu buryo bw'umwuka ntaho duhurira na gato. Iyo ngize amahirwe tugahuriraho abantu batari, iyo abantu bahari nkubahira kugira ngo bakomeze bubahe Imana uhamye. Yarambwiye ngo iyo myenda sinyikunda. Ndamwana ariko nanjye ndayambaye, ntabwo nyikuzaniye. Ni njyewe uyambaye. Ngo uyambare, ni njye uyambaye, kuko nzi inkomoko ya kositimu. Ikintu gitangaje cyambabaje ni imyambaro yari yambaye. Nicyo cyambabaje, uburyo yari yambaye. We ntiyari yambaye koto, yari yambaye jinksi n'agapira k'amaboko. Ibaze. Ari muri ofisi. Yaje kuza mu materaniro, ariko ntiyaje yambaye jinksi, ko mu mabiro bagiramo indi myenda. Amakaravati arahari rwose n'amakositimu, sibyo? Noneho nanjye numvisha mbwiye gutyo, ndavuga n'uyu mugabo na kamera mbwiranye araza kunsebya mu iteraniro. Ndazamuka hari ahantu mu mujyi, ndagenda nkodesha ipantaro isa n'ikote nari nambaye, nkodesha na karavati, shyiramo karavati. Mw'abantu mu butumwa kububwiriza bisaba kwitwararika, shyiramo karavati n'ipantaro bisa. Aje yicara ku ntebe z'imbere, ninjye mwigisha, njye nicaye ku ntebe z'inyuma. Ahindukiye arambona, ambona mu maso, ntiyabyitaho.
arasuhuza arangije aravuga ngo Imana yaduhaye ibihe ngo ariko turasengera aba basore babavubuka bababwiriza butumwa. Aratangira ngo baza kubwiriza ngo badahesheje agaciro uyu murimo n'ukuntu uvuna. Ndabimenya ko ari njye ari kubwira, nifatanya rwose nk'umutagatifu, uramwihorera mwene runaka wacunguriwe igorigota Nyabihanga. Ndatuza. Arangije arambwira ngo haguruka sha gutyo gutyo haguruka sha. Kandi reka mbabwize ukuri, uretse Kivume umuntu utubaha ni Seti nawe nta cyubahiro bagira. Ugifite utanyubaha nawe aba ari Ikivume. Babwije ukuri kuko ni Seti nubaha buri wese, nca bugufi kuri buri wese. kandi cya kabiri nubahisha icyo nkora, nubahisha umuhamagaro. Umuntu rero umangara atyo arambwira ngo haguruka sha. Ndahaguruka. Aravuga ngo nimurebe uko yambaye, ngo egera imbere. Negeye imbere abona ipantaro n'ikote birasa. Ngo murabona atambaye neza? Ahita ahindura injyana. Ngo murabona atambaye neza? Ngo ni gutya ngo tuba tubashaka. Ibaze. Ndongera nsubira inyuma. Nyuma rero nsoje kwigisha, yasubiye muri office antumaho ngo ngwino tuganire. Ntabwo uwo mwanya nawe umubonera, mbabwije ukuri. Ntabwo mfite igihe cyo gutindana n'abapapa ngo nabayobozi. Reka ta unyobora unjyanaye. Ko umuyobozi wanjye ari umwuka wera. Wowe unyobora utazi impamvu nayobotse. Sha nta nubwo njya amenya ko unayoboye. Yarabagusize shazari zigukoze. Izi inkizi isoni zinkora kuri ariko uretse ibikabya abantu bagira, ndi kubwiriza abantu bambaye amajingisi ngo ninambara jingisi ni icyaha. None se kuki wowe ndi kubwiriza yambaye bitamubereye icyaha? Mugiye kuvuga ngo ni imyambaro y'abavuga butumwa. None se hari umwambaro w'abavuga butumwa ubaho utari uw'abakristo? Abavuga butumwa ngira ngo bari bafite akarusho karuta abakristo ko kwigengesera. Umuvuga butumwa rero uruta umukristo ameze nk'umuntu ushobora kumva hari irindi juru riruta iry'Imana irimo. Kandi no kwibeshya. Ni ukuvuga ngo titre ya mbere ari nayo ya nyuma nziza iruta izindi ni ukuba umukristo. Amen. Sibyo? Rero ntiwumvishe wa mwene data wambwiye se ngo ibyo bikote n'ibikaravante ngo ujye bikuramo ubwiriza wambaye agakabutura cyangwa agakanzu. Ari ikanzu ngo uzashake ngo ikanzu ngo uzajya wambara ngo n'agakabutura ngo wakambara ngo iwacu ngo inaha ngo uzi ko abantu bajya bashira isoni ku buryo ubwiriza umuntu wamuha umwanya kuba akumenye gusa mumenyanye bigatuma akumenyera. Uwo ntabwo ari njye bafatira imyanzuro y'ibyo nambara. Wowe icyo ushinzwe ni ukunyumva, kumbwira ibyo nambara ntabwo biri mu ntego zawe. Sibyo? Rero twari turi ku bafarisayo. Umufarisayo agutengera icyoroheje pari raporo n'icyo akora. Ntabwo nakubwiye umuntu wigeze uza kwatura, nari ndi gusenga ndahantu umuntu aje kwatura numva yakoze icyaha gitoya pari raporo n'icyo nakoze. Ndangije ndarira ndamuhobera ndamwana insengera nanjye ngusengera. Dusengerane. Ndamwana dusengerane kuko twese twarashize. Ariko ngira ngo uko niko gukizwa ubundi. Ntabwo twari twicaye, wowe wari uhari muri kariyeri hamwe twakoraga dukura amabuye. Wowe wari uri hejuru, njyewe ndi hepfo nicaye ku mabuye. Noneho abantu babaga mu nkambi zo hejuru batunyuraho bagiye gusenga ku butayu bw'amazi. Aranyegera arambwira ngo reka mbanze nature mbone kujya gusenga. Ndamwana njyewe ntabwo ndi mu butayu, nibereye hano mu kazi niho nkora. Arambwira ngo reka nature. Ndamwana ubwiwe n'iki niba ndi umukristo? Arandeba arambwira ngo none se kubera icyo uri guhinyura umwuka unyemeje kukwaturira? Uzi ikintu cyatumaga ndwana nawe? Se uyu muntu aranyaturira nanjye ntaratura. Ubwo biragenda bite? Umuzima ninde? Ntazaba ari kunkorera amakara yaka ku mutwe. Ubu umuzima ninde? Narambwiye nti noneho
atura numara kwatura nanjye ndatura Yego. Ubundi dusengerane. dusengerane Yego. ngume mu kazi kanjye nawe wigendere. Yego. hari abakirisitu bajya badushyiraho umutwaro Yego. sibyo atura nanjye nature noneho dusengerane ukomeze ujye gusenga nanjye ngume mu kazi. ni ukuri nibwo buryo nabikozemo. Yego. yaratuye nanjye ndatura arangije araseka arambwira ati njyewe ibyawe ntibyandebaga icy'ingenzi nuko nagombaga Njye ndakize. uti ndakize Ariko nawe ku rundi ruhande nawe urakize. nanjye ndakize. Yego. arambwira ngo Imana ishimwe. Yego. ajya ku butayu. niyo mpamvu buryo bajya kubona twajyaga twirirwa tumeze nk'abarushanwa Yego. gukiranuka. twajyaga tubikora tukarushanwa kutaza gukora icyaha. wareba n'akantu runaka ugahita uvuga ati Imana inyeze. kandi koko byaraturinze. Yego. nubwo nyine hari harimo ingano y'ikigero cyacu ariko byaraturinze. rero abafarisayo twaje guhura nabo batuziza iki? batuziza ko tujya gusengera aho badashaka, aho bita ngo ntibyemewe. icyo kintu twarakizize. ko twazize ko tujya gusenga. nuko abafarisayo bakora. umufarisayo arakureba uri kuganira n'umuvugabutumwa byagiye bimbaho. ujya kwigisha kwa ntuza nurangiza utange nimero utwara intama z'abandi. ariko ni ikibazo. ariko murasetsa. erega aha hantu tujya duhura n'amakuba y'ubu bwami. wigisha ariko udatanze nimero. umuntu niba agukunze akaguhobera mukozi w'Imana mpa nimero yawe ndagukunda. azanyuzeho icya-10 azatangeho ituro ry'ishimwe. umufarisayo yaguhitana ntiwanagaruka. hari aho nigeze njyana n'undi mushumba dusangayo umushumba njyana n'undi mushumba kumwe uba wishyikira kwa Jene. noneho mfata Marcel njya kwa Jene. Aniseti akaba yari yungirije Jene. niyo mugabo yajyanye na Marcel. noneho Aniseti wungirije Jene arangije arambwira ngo koza amakosa ngo ibi bimeze nko guhinguka mu kikari cyo kwa nyoko buko ari kwiyuhagira ngo kuzana uyu ndamubwira ni ko wa mugabo ko mbona ubikomeje. ndamubwira nturetse na hano n'imbere y'Imana tugira nayo na mwene data. aha kuza hano gusa ngo nkoza amakosa ko nzanye n'umukozi w'Imana. tekereza ko mu mahame y'ivugabutumwa misiyoloje ntiyemera umumisiyoneri ugenda ari umwe. na Paulo ntiyagendaga ari umwe. urakoze. na Yesu atuma 70 yatumye 2 ariko ikintu gitangaje nibagutumire ujyane n'undi ubwo ishyano riraguye. urumva umufarisayo ubundi bitwaye iki? hari n'uwampamagaye arambwira ngo twebwe ngo ngo dutumiye ngo umuvugabutumwa ngo tumuherekeza ngo dutanze amafaranga angana gutya ngo ariko ngo kuko aba ari njye uba wagutumiye ni urakuraho. batangaga amafaranga menshi. yarambwiye ngo urakuraho 1/2 ukinsigire. ndamwari nta kibazo. ndagenda ndabwiriza nsoje kubwiriza mfata amafaranga yose bampaye mu ibahasha nyakuramo ndayasengera ndavuga ntuwite iyi nyigize imbuto izere kunyurwa umutima wa mwene data utanyurwa. ndayafata ndamwanakira ndagusengeye Imana ijye guha kunyurwa. ndamwana si ngombwa ngo tugabanye imbuto ahubwo nkubibyeho. ari wenyine se cyangwa ari kumwe n'abandi? yari wenyine. arangije arayafata aravuga ngo Imana iguhe umugisha ngo ariko ngo ntabwo ari uko ntanyurwa ngo ni uguhesha agaciro nyine ngo yitere mba naguhaye ngo ntiyoroshye. none se kuki mushaka kurutisha uruhimbi igicaniro cy'umwuka kiri muri twe? nimba ivuga murumva nkoze sakirirego ariko uruhimbi ntiruruta abarukoreraho. abarukoreraho iyo bimutse uruhimbi rurimuka. harya ubundi ubwo uruhimbi rudafite urukoreraho agaciro karwo ni uruhe? no buretse no kuba urukoreraho rukorwa n'amaboko y'abafundi rukezwa n'ibirenge by'abahamagawe. noneho urasuzugura ibirenge by'uwahamagawe ukubaha aho bahamagarirwa. urumva iyo myumvire ngo ahango ntiyoroshye. naramubwiye ni rero reka nkubwire kandi koko bashumba banjye n'undi wese ubitekereza sinjya mbabona nk'igitangaza iyo muntu umiye kubwiriza kuko undwanya niwe ubarwanya. ikibahiga nicyo kimpiga. igitangaza rero ni Kristo turinda uwo mubi tubana nawe inaha. naho wowe wirinda ibijyanye n'ibiki
kumbwira ngo twebwe ngo tugutumiye ngo kuko turi ibitangaza hamwe none se ko ndi buvuge wicaye ubwo nyoberwa agaciro kanjye nyoberwa umuhamagara Imana impamagariye wowe umwanya wita igitangaza n'injye uri bukoreshwemo n'Imana uricaye ndi kuvuga Imana yantoranyije nindangiza ngo mpahamuke ngo mpaya ngo ahantu hakaze yego noneho hari aho nagiye abantu barangije ngo mujye musenga ngo mugiye kuza hano nsengera guhagarara iwanyu nkandi njye nsenga mpora nsengera kunyura imbere y'amaso y'Uwiteka nkaba imbere y'amaso y'Imana nta kizinga n'umunkanyari njyewe ndasengera guhagarara iwanyu nawe utarasengera kuza mu iteraniro ndimo mbere ntimwibuka ko iteraniro ryabaga rifite umushyitsi barasengaga bakavuga ngo umushyitsi ataza kuturondora urumva abantu babaga bari gutinya abashyitsi bakavuga ati arimo umwuka w'Imana tutaza gukorwa n'isoni n'umushyitsi agasenga akavuga ati ntaza guhagarara imbere y'itorero ry'Imana nkabura icyo ndibwira ndi ikizira none barashaka ngo abashyitsi ari twe dusengera kujya guhagararayo bo ntibasengere kuba imbere y'Imana iri muri uwo mushyitsi barababeshye njye nsengera guhagarara imbere y'Imana isumba byose hari n'abantu hari n'uwambwiye ngo ntabwo nzongera kuguha ngo agatuti ka hano ngo kuko ntaringiye muri gurupe ngo yakoze ngo y'abavugabutumwa bukurira isaba ibinyoma bo yarabasuye arabaganiriza ubu se uwo wari warakereye y'ukuri yagiye yataye urugo n'abana yaratorongeye kandi yarakoze gurupe y'abantu bukuri noneho uko kuri heze arantenga arambwira ngo ntuzagaruka hano ndamubwira ese wagize ngo kuza hano n'inkunga ubu uri kumpa icyumweru cyose nagikubitagayo bakampa 20,000 cyumweru nambaye amakoti angahe ubwo mu cyumweru nambaye amakoti angahe noneho nteze moto zingahe hanyuma se ubwo byanasozaga nanjye ubwanjye ndi kwitegera nkora mu mutungo w'umuryango yego urumva umufarisayo yego noneho hari naho ugera akakubwira ngo ngwino ngo sinya ko iyi tike tuyiguhaye Imana ishimwe mana wanduhuye umutima Imana ishimwe Imana ishimwe amen nge rero ntabwo nasinya ko ntwaye iyo tike tafadhali nasinya ko nyitanzemo inkunga y'abatishoboye kurusengeraho ntabwo wayimpa ngo nyitware nyisinyire ariko munaniwe kudusinyisha turi kuvuga ibikomeye twatumwe na Kristo muradusinyisha dutwaye uburakari akamuduhaye ariko mana Imana ishimwe ko yanduhuye umutima ndafitemo fuel ubwo nzabireka ntugiye kujya kuba umutwaro w'abantu ntabwo ngiye kujya kuba umutwaro w'abantu njyana nabisaba abantu bikanga ntibabikore uzi gusoza kubwiriza ufite amashimwe ukajya kurushya ba bantu ngo nimutange ngo itike yo guherekeza ngo umukozi w'Imana nibyo pe nta wifite ku rwego ataronkera mu biganza by'Imana sinababwiye ukuntu nari naranze iriya tike narayanze rwose nza kurota nikoreye ikiba ariko kimeze ukuntu simatinda simpagaruke mpuye n'umukecuru arambwira ngo ngwino nguhe ko twanjye ndamubwira ariko ndikoreye arambwira ati nta kirimo byari ibihuhwe n'ubundi nari mfite nyine arangije arambwira ngo ibyawe bingana na biriya ariko ibyo ukura mu murimo w'Imana bingana n'ibi zari imbuto nkeya ziremereye nikoreye byinshi bitagira imbuto by'ibihugu ndangije ndavuga ntiyo tike ntacyo ni muyiduhe ariko se ntidutanga y'Icyacumi kiruta tike ntidutura amatura aruta tike fata urugendo tujya dukora urebe Jene Kwizera twigeze twamanukana i Butare ngira ngo nawe wari uhari twanyweye essence yangahe baranatwandikira konterevasiyo dukura mu muhanda ibyo byose ugiye ubifata abafarisayo bo bumva ntacyo batakoze ariko umuntu uzi imvune zo mu ivugabutumwa ari umuntu w'Imana aguherekeresha bikeya ariko bishyitse nta magambo nta gutongera amen hari uwampamagaye ejo bundi mu Uganda arambwira ngo tuzagushakira ngo imitwaro ngo 10 ngo n'imodokari ngo izaza kugufata ngo i Kigali ngo ikugeze hano ngo yongere gusubizeyo uba wibeshye kuri aniseti inshuti yanjye. Hari n'uwo numvishe wavugaga ngo aniseti ngo sigaye apatana
ngo n'abantu ngo mwivugabutumwa ngo yo bazamuha ngo agiyeyo, sha dupatanye nabahenda kuko ibyo mvuga nzi ko bigira agaciro. Ntabwo mwajya ntabwo niba hari ikintu kivuna ubyangu byemere, niba hari ikintu kivuna ni uguhamagarwa n'Imana ugasenga ku rugero Imana igutumamo, igutoranya ikagukoresha. Imana ibaha umugisha. Amen. Abafarisayo baminina umubu barangiza bakambira ingamiye. Yego. Ubwo ni ubuhanga bwabo. Tugana ku musozo, yarunamutse asanga abandi bose bagiye, arangira avuga ngo bamwe bagushinjaga bagiye he? Baguciraga hite. Arangira avuga nanjye ntateka nguciriye, genda ntuzongere gukora icyaha. Message yaratanzemo hariya ni iyi. Byari bisobanuye ngo umunyabyaha ugeze imbere ya Yesu arahakirira. Nicyo cyari gisobanuro rwose. Uzarebe Luka 5. Petero abonye Yesu amaze kurobesha amafi menshi, yaramubwiye ngo vaho ndi kuko ndi umunyabyaha. Yego. Umunyabyaha aba yumva yahunga Yesu, Yesu yakireherezaho abanyabyaha. Yaramubwiye ngo nguhinduye umurobyi w'abantu kuko wimenye. Nimusoma Yeremiya 3:12 na 13 na 2 na 12 nabwo na 13, izo verse zombi, igice cya 2 n'igice cya 3 meme verse, sibyo? Hose uzarebe Bibiliya iravuga ngo icyo nshaka kimwe nuko wemera ibyaha byawe. Yego. Ikongera ikavuga ngo abantu banjye bakoze ibyaha bibiri baranyimuye. Ubundi iyo umuntu amenye ko ari umunyabyaha, bingana no kwireba muri miruwari, mu ndorerwamo wanduye. Ntabwo usabwa ngo umenye umwanda ugende gutyo, bisabwa ngo niba umenye wa mwanda ihanagure. Numvisha akantu ejo bundi kwiko kantu uvuze ko kwimura abantu banjye baranyimuye. Ni kwa kundi nyine tujya twumva ijambo ry'Imana tukaritambukaho twihuta tudashatse kumva ngo bivuze iki. Ni ukuvuga ngo umwami wese arima. Yego. Umwami arima. Noneho kwimura ni nko kumukura ku bwami. Nyine n'ubundi nukubaho. Ntago ari ukumwimura ngo umukura ahari umujyana ahandi. Ahubwo ni ukumwimura, ubwo ni nko kumwirukana. Kumwimura no ubwo uramwirukanye kwimura uwo wimitse. Mwaranyimuye. Ubwo twirukanye Kristo mu buturo kuko Bibiliya yari ivuze. Ariko ngo icyo nshaka ni kimwe, nuko mungarukira. Yego. Imana ishimwe. Amen. Reka dusoze. Amen. Reka dusoze kandi Imana iguhereze umugisha. Ngira ngo bene data turi kumwe muri ibi biganiro, twese tuba dusobanukiwe kandi bijya bidufasha muri uru rugendo. Yesu aduhana umugisha kandi nawe Imana iguhereze umugisha, igumye no kugushyigikira kubwo kuduhugura mu duhugura. Amen. Reka n'ubundi tubasabe rero n'ubundi tujye imbere y'Imana. Mana turagushimiye. Twabonye abaturega ibyaha ariko kandi ari nabyo. Nubwo batureze nabo barabikoze, ntibivuze ngo twihakane ko natwe dukiranirwa kubwo gukiranirwa kw'abaturega. Amahirwe y'uyu mugore nuko bamureze kuri Kristo. Kandi Kristo yari afite ubuntu, ariko bamureze bari batwaye amabuye bategetswe n'itegeko. Ubwo amategeko atwica rero, kuri yo turapfuye. Ariko ubwo ubuntu butuzura, kuri bwo tubayeho. Uyu mwanya natwe turemeye. Twemeye ko twakosheje, twemeye ko twakoze ibyaha, n'abo twaregaga n'amabuye twari dutwaye. Ntabwo tugenjeje umugongo ngo tukuveho, ahubwo tuyajugunye kure kugira ngo twezwe nawe utubabarire nk'uko usanzwe ubikora. Niko dusenze twizeye kubw'imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo none iteka ryose. Amen. Shalom, shalom. Ijwi ry'umukanguzi.